imiti mu buryo bukenewe buryo bitwa magene imiti bwo ni imiti yo kwa muganga bakunze gukoresha muri laboratwari cyangwa mu bindi bisanzwe imiti nyibona nyihawe na bamwe mu baganga b'abaraboranti cyangwa n'abandi bantu bakora kwa muganga bafite aho bahuriye n'ibyo kwa muganga noneho nkayitanga mu mavuriro ya prive amadispanseri amaklinike ya prive bigenda bite kugira ngo mubonane n'uburyo kugera inyungu zawe nize inyungu zawe baguha imiti nizi iyo miti bayimpaye bayima ku giciro runaka nanjye nayigurisha muri ayo mavuriro hakagira ikiyongeraho nimba bampaye nk'amateste ya HIV bakayimpera 800,000 nanjye iyo nyitanze ku kuri clinique cyangwa kuri dispensary bitangira 10,000 ubwo nkaba mfiteho transport y'2,000 maze kingana iki gukora ibi bintu nabitangiye 2017 mu kwa 12 wari uzi se ko binyuranyije n'amategeko ntabwo nari mbizi kuko iyo nza kumenya ko binyuranyije n'amategeko sinari kubikora kuko nubwo ngubwo njya gufatwa umwe mu bampaga hari ibyo yarampaye noneho hari n'undi wari untumye mu mujyi kujya kumurangurira kuko bimwe nabihabwaga na bamwe muri abo baganga ibindi nkaba nabigura mu madepo farumasike nkabishyira ayo ma clinique cyangwa amadispanseri bifite na fagitire mu bintu waba waraguze harimo n'utwuma bakoresha bapima covid 19 ejo bundi umwe mu bampaga yambwiye ko afite amateste ya covid 15 arambwira ngo nzamushakire umukiriya noneho ko hari imwe muri clinique nari naraganiriye n'umukontabure wabo wajyaga ungurira ibyo byanjye bisanzwe mbwira ko bo bayipima namubwira ni nanjye ninzibona nzazikuzanira ubwo rero uwo muntu yaje kuzima azimana n'ibindi yarasanzwama mbijyanye rero mbimushyiriye ngo nabyo abingurire nibwo babifashe bitaramugeraho njyewe desabote sitafu cyangwa ahantu wa gasabo muganga yimetije nitwo tuyipakurura n'amasantire dosante cyangwa amaposte dosante aza kurangura kuri farumasi y'uturere kugira uruhare mu kubafasha kuba nategura iyo miti tubapakingira ni mu rwego rwo kubera ko umuntu aba afite experience mu kumenya ngo uyu muti witwa gutya ariko si byo neze ntabwo nigeze nandika imiti ariko gusoma nkaba mbizi nkamenya ngo uyu muti ni uyu ariko ntazi icyo ukora ubwo ngubwo kubera yuko abo bantu babiri nabihereje umwe wo kuri Ramuka n'uwo nguwo ukora ku ivuriro ryo muri Barnyamere ibuga Saint Pierre bazaga gufata imiti iwacu ariko imiti bazaga gufata ntabwo igurishwa irimo imiti yo kuboneza urubyaro iyo bita amadepo n'ibindi byose bashatse gusobanura ariko niyo kuboneza urubyaro noneho baraza bakaza tukabahereza imiti bakagenda noneho ukuntu byagenze umwe yaraje mu gihe turi gucekingana hari ukuntu abasitowa manajya batwizera twebwe abamani pawa atubwira ati cekingira uwo muntu kubera ko nitwe tuba twabiteguye tukajya aho tuba twabirunze tukagenda tukabacekingira tukabipakinga mu ntuza mu makarito ndende bagagenda noneho mu gihe tumaze gucekinga arambwira ati se nta kuntu utu tuntu runaka muratugira mubwira ati utu tuntu turatugira kubera ko njye ntabaze n'igiciro cyatwo arambwira ati se watunshakiye ndamubwira ati se nangahe kuko nk'ubwa mbere ntumuhereza nta gice twageze tugira kuko yarambwiye ati wereka agende ndakubwira igiciro ukuntu babihagaze aragenda
kugambira nyoreza amafaranga 20 nari muhaye determine cyangwa kongo Tony, abi ambira mu rugo buryo we namushakiye ko bita bandete za grese turadutima isukari ko namushakiye ndatumuhereza nawe ubwo yatumye mu matare rero kwerako yambwiye ngo ntagahari yatumye mu matare ndaza kumuhereza ku telefone arambira mu faranga araza kuyanyoherereza ahubwo muko mu matare mukoza ubwo bahise bamufata nanyo kugonera abagaho mu matare ako se nkuko mubibonye cyangwa murimo kubibona hano abantu twa bafashe abantu ba bakora ibikorwa mu byukuri umuntu yavuga ko bigayitse cyane kubera ko ibintu by'ubuvuzi ni ibintu ubundi bikorwa n'abantu b'abaprofesiyoneli ba twizera twese iyo tugiye kwa muganga iyo tugiye muri farumasi gushaka imiti tuba twizeye ko iyo miti cyangwa se n'abantu bagiye kutuvura bafite icya mbere ubunyangamugayo ubunararibonye kandi n'ibyo bakoresha bifite ubuziranenge kuba rero hari abantu bakorana mu gutuma ubwo buziranenge bw'imiti bupfa ndetse n'ubuvuzi bugera ku baturage buhungabana urumva ko ari ikibazo gikomeye kigira ingaruka kuri twese aba bantu rero bako ni abantu bigenga bafite za farumasi bafite za dispensary bafite za clinique zigenga bakorana n'abo muri leta cyane cyane nk'uko mwabyumvise ko no muri za aho babika imiti naho bapimira basuzumira muri za laboratwari bakanyereza ibipimo byakabaye bikoreshwa ku baturage muri mu mavuriro ya leta bakabijyana mu bigenga mu by'ukuri bagamije kujya kubera ko muzi ko muri leta abantu bishyura amafaranga make kubera mituelle de sante kubera na nuko leta nyine yorohereza abaturage bayo mu buvuzi mu gihe mu yigenga hagamijwe urebye ukurikije icyo turimo kubona uyu munsi ahangaha umuntu yabona ko ababikora mu by'ukuri bagamije inyungu gusa batagamije kuvura abanyarwanda cyangwa se kubaha serivisi zifite ubuziranenge ibi rero ni ibintu rwose tugomba gufatanya twese ari twebwe turi muri gucunga umutekano cyangwa se gushyira mu bikorwa amategeko ari namwe b'abanyamakuru ari n'abaturage bandi b'abagizi ba neza muri rusange dukwiriye kwamagana kubera ko ibi byangiza ubuzima no kuvamo n'impfu mu by'ukuri z'abantu kandi abantu iyo batabimenye ntabwo bashobora kubyirinda ko babikora itegeko riteganyije twebwe nka polisi icyo twakoze dufatanyije n'abaturage cyane cyane bo nk'uko mwabyumviye bo muri abatahuye aba bantu twanashimira cyane dusanzwe dukorana kugira ngo baduhe amakuru twafashe abanyabyaha tugiye kubashyikiriza urwego rushinzwe gukora amadosiye Rwanda Investigations Bureau cyangwa RIB hanyuma ikuri irebe bitabo by'amategeko bya byose urabona ko harimo kunyereza umutungo wa leta harimo gushaka gukora ubuvuzi mu buryo butemewe barareba icyo amategeko ateganya mu bitabo by'amategeko hanyuma bakorera amadosiye bazashyikirizwe ubutabera ibyaha mukunze kubibona ibyaha ntabwo dukunze kubibona mu by'ukuri n'ibyaha kuko urabona ko byiza byihari ibintu byo kwirinda imiti ubundi imiti ni ibintu abantu bazi ko bigira bikorwamo n'abantu b'abanyamwuga cyane ni ubuhe butumwa mwatanga noneho dusoza ubutumwa twatanga cyane cyane ni ku bakozi abakozi ba leta bakora muri sekiteri y'ubuvuzi yuko rwose bagomba kwisubiraho bakareba bagenzi babo bakaba buri muntu akabije ijisho rya mugenzi we kubera ko bashobora kuba harijwemo n'abantu badafite ubunyangamugayo kandi byagira ingaruka kuri bose nabo bari nuko nta muntu utivuza ari n'uvura nawe agera aho akarwara akajya kwivuza na bene wabo n'abana be n'abamukomokaho nabo bagera aho bakajya kwivuza ni byiza rero ko abantu bose bakora imyuga ifitiye rubanda akamaro bisubiraho bakareba ko bose koko bakora bakurikije mahame cyangwa se principe zigenga iyo myuga kugira ngo baturinde twese nk'abanyarwanda kandi nabo birindira.